Ibigwi byanjye TV. Ufite ubumenyi cyangwa ibikorwa ushaka gusangiza abandi, watuvugisha kuri nimero ureba kuri screen yawe. Hello, muraho neza nshuti bakunze Ibigwi byanjye TV. Tubahaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Nkuko bisanzwe ni Christine ushize mu ubasuhuza. Yego, turi kumwe rero mu biganiro byacu bigendanye n'ubucuruzi, akazi, iterambere, ikintu cyose cyagira icyo cyakungura abadukurikira. Nibyo biganiro mukurikirana hano ku Bigwi byanjye TV. Icyo nakubwira, nta nzira yihuta yo gutsinda kandi nta nzira nyabagendwa igana ku byishimo. Intsinzi yose ituruka ku mbaraga no kwiruka, ndetse iyo ntsinzi igaturuka ku kureba imbere no gukora buri kintu mu gihe cyacyo. Umunezero ugaturuka ku rugamba ndetse no gutsimbarara. Yego, iki nicyo nababwira. Hanyuma ku kiganiro cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibyo umuntu agomba kwirinda niba ashaka gutera imbere. Iyi niyo topic ya none. Nshuti yanjye, wowe udukurikiye, niba ushaka gutera imbere, ikintu cya mbere hano ndabibutsa ko ibintu umuntu yakwirinda ashaka gutera imbere ni byinshi, ariko twebwe twagerageje gushaka bike muri byo. Ibyingenzi muri wenda reka tuvuge ngo ni ibyingenzi. Ikintu cya mbere cy'ingenzi umuntu akwiye kwirinda niba ashaka gutera imbere, agomba kugabanya loisir. Ugagabanya ibintu byo gusohoka bya hato na hato, amapati adashira, ukagabanya umwanya uha abandi bantu. Yego, ukirinda kubaho mu buzima buguhenze. Umuntu wese ushaka kubaho mu buzima bumuhenze, umuntu wese ukiri muri twasohotse, twagiye, twabyinnye, twagize gute, uyu muntu ntabwo arafata umwanzuro, kuko urumva hari byinshi bikimuhugije. Ubwo rero ku muntu ushaka gutera imbere, iki kintu yakigabanya. Niba koko ushaka gutera imbere, niba ubona ko nawe gutera imbere byagushobokera, ukumva ko bishoboka, iki kintu banza ukigabanye. Icya kabiri tugiye kureba, irinde guhora ushyira amakosa ku bandi. Irinde guhora ushyira amakosa ku bandi, kuko umuntu wese nuka ngo mbere y'igihe si igihe na nyuma y'igihe si igihe. Wowe aho umenyeye ko ukennye cyangwa aho ufungukiye amaso ukabona ko gukora byashoboka, koko fata ingamba, utangire ukore, kura amaboko mu mifuka, ureke kwirirwa ugira abantu ushyiraho inzitwazo, n'ubundi wacu barakennye, kanaka niwe wabiteye, kanaka arakize muri famiye ariko ntiyadusapotinga. Nyine arakize ariko nawe yarikoreye kugira ngo agere kuri iryo terambere. Nawe rero tangira ibyawe, aho ubimenyeye tangira ukore. Yes, okay, twagiye. Icya gatatu, irinde kwisuzugura. Uvuge ngo n'ubundi njye ntacyo nshoboye. Guys, nta muntu n'uyu n'umwe udafite akantu k'impano muri we buriya afite. Buriya wicaye ukisuzuma neza, ushaka gusanga hari akantu wifitemo kandi kakajya kakorohera, kagushobokera kandi kakubyarira inyungu. Yego, wenda ushaka ufite impano yo kwihangana, kandi kwihangana baravuga ngo bitera kunesha. Kwihangana bitera kuba wakora ya business yawe, kubera kwa kwihangana, kuko ntago wakora business uri umuntu urambirwa avuga ngo bikunde. Business bisaba ni wa muntu utarambirwa, ni wa muntu utajya ucika intege. Uyu muntu rero afite impano yo kwihangana, uyu muntu yacuruza bigakunda. Ushobora kuba ufite impano cyo kumenya kuvuga neza, ukatira abantu, ukabakurura abakiriya. Ikintu cyose wowe muri wowe wifitemo iga kugikabya. Impano yose ufite iga kuyikabya. Nuyikabya iga gukabya mu mpano yawe ufite. Uyikabye noneho muri business yawe uyikorera. Nubikora uzatera imbere nta kabuza. Sibyo? Hanyuma twagiye. Icya kane twareba, irinde ikigare, umenye kwiyobora, ntumenye mu gihe bajya. Wige kubaho utemeza. Hari abantu babayeho bashaka kwemeza abantu.
my friend, niba wumva ugikeneye kwemeza abantu wowe inzira yo gutera imbere iracyari kure cyane, oya pe iracyari kure, wowe rwose ushaka gutera imbere irinda ikigare, niyo nama ugirwa ahangaha. Icya gatanu tugiye kurebera hamwe ni ukugabanya umwanya uha social media. Ni ukuwugabanya ariko ntabwo twavuze ngo ni ukuwureka. Kugabanya umwanya uha social media, filime, football, abahanzi, ibyo byose ni ibintu umuntu asigaye ageraho nakabitindaho, ariko kuri wa muntu ushaka gutera imbere ibi bintu agirwa inama yo kubigabanya. Niba ushaka gutera imbere ibi bintu bigabanye, kuko usanga nk'umuntu abafite nk'ikipe runaka afana, ugasanga ngo iri bukine wenda mu saa 7 z'ijoro cyangwa saa 5. Wa muntu ni ukuri kuko awukunda nyine aricara akawureba, ariko bakubwiye ngo icara ugeze saa 5 uri gukora akazi kawe bwite, abantu babishobora ni bakeya. Rero niba ushaka gutera imbere igahubwo kumara umwanya muremure mu byawe, wenda wige no kuryama ayo masaha y'ikirenga ariko uri gukora akazi kawe, ibi bizakunda rwose, uzatera imbere nta kabuza. Nkiri hano cyane nakwitangaho nk'urugero, nigeze ariko ni kera, ariko n'ubundi abyibuka nkumva birambabaje. Nigeze kumara amasaha 2 iminsi 2 ndi kureba filime. Narayirebye nicaye aho, sinigeze ngira ibitotsi, sinigeze nanirwa, nahagurukaga aho ngiye gukemura bezuye gusa, narangiza nkagaruka muri ya filime. Uyu munsi iyo nicaye nkabyibuka birambabaza, nyine nkumva nabura mbuze nk'ikintu nakwikorera. Ariko niba ushaka gutera imbere gabanya amafilimi, ni ukuri igakuba busy muri projet zawe pe, igakuba busy muri projet zawe. Hanyuma nujya wenda no kuri izo social media ujye uzijyaho, wenda hari nk'ikintu ugiye kurebaho cy'ingenzi, wenda birashoboka ko ujyaho nk'amasaha 5 wenda, ariko niba ujyaho kamara amasaha 5, uyu munsi uragirwa inama. Niba ushaka gutera imbere uragirwa inama wenda yo kugabanya, ukagera nko ku isaha 1 ukareba icyo ugiye kurebaho. Wamara kukireba wenda ukareba n'utundi turi aho ubona twise tukwenteresa ako kanya, ariko ukirinda kuyibaho umwanya munini. Yego, ikindi cya 6 twarebera hamwe, irinde kuba umunyamahame. Abantu benshi gutera imbere birabananiye kubera kwitwaza ikintu cya famiye yanjye, iwacu tudurarenze, ntawe iwacu wapfuye atya, ntawe iwacu wigeze akora ibi, mwene runaka twamye twihagazeho. Ibi bintu guys, ibi bintu nukomeza kubigenderaho famiye, iyo famiye nayo nubwo wenda wakuze ugasanga yubakitse gutyo, ariko hari abakoze kugira ngo mugere aho muri ako kanya. Rero nawe niba ushaka gukomeza gukuza izina rya famiye, kura amaboko mu mifuka, akazi kose ugakore, nawe ushaka yawe wubaka izina ryawe, uzakomeza kubahisha famiye kandi nawe utera imbere izina ryawe rizamuke. Yego, ikindi twareba cya 7 ubwo ni ukugira inshuti mufite intego imwe. Iyo bavuze kugira inshuti mufite intego imwe, hano bita bakubwira ngo mbwira uwo mugendana ndakubwira uwo uriwe. Hari igihe uba wifitiye nk'impano runaka, hari igihe uba wifitiye ukavuga uti ngiye ibintu mba numva nabishobora, hanyuma wa wundi kuko atari ibintu bye mugendana akaguca intege, akavuga ati nyamara ibi bintu sinzi impamvu bikunda kandi nge nta nyungu mbonamo. Nyamara wowe uricara ukadrawinga neza, ukabona uburyo ibyo bintu uzabibyaza umusaruro, ariko we kuko atari ibye akumva ntago byazakunda. Niba ari ushaka gutera imbere, shaka abantu byibura bakora ibyo bintu ushaka gukora. Niba ushaka gutera imbere, igakugira inshuti nzima, igakugira inshuti nzima zizakungura ibitekerezo bizima. Kandi abanyarwanda n'abahanga nanone barongeye baravuga ngo urisunge n'abagusumba uzisumburaho gato.
plus uzagenda ubana na ba bantu bafite icyo bakurusha, mubana uziga kumenya ibyabo, wige kugendana nabo, wige ubigireho iyo mico yabo myiza. Of course ubwo urumva imico mibi yabo yo uzayireka, ariko kuko hari akantu ubona wabakuraho, abo bantu ige kubana nabo rwose, bakomeze ubafate, kuko abo bantu bafite intego yo kuba batera imbere, nawe rero uzatera imbere. Ikindi ubwo ni icya munani, ariko hari n'ibindi byinshi pe birahari, ariko twebwe icyo twasorejeho uyu munsi ni gusevinga nayo ni ikintu gikomeye cyane ku muntu ushaka gutera imbere. Uyu muntu ushaka gutera imbere azasevinga, azava niba abonye akazi bamupromotinze, aziga gukomeza kubaho uko yabagaho. Ntago azagenda ngo ajye mu birere ngo avuge ngo ubwo nagiye kuri aka kazi ngiye kwimuka muri iyi nzu wenda ya Samiri nabagamo njye mu ya Truwasa. No, iga kubaho uko wari usanzwe ubayeho kugira ngo ubashe kugira gutera imbere. Inshuti bakunze Ibigwi Byanjye TV, iki cyari cyo kiganiro cy'umunsi aho twareberaga hamwe ibyo umuntu agomba kwirinda igihe cyose ashaka gutera imbere. Murakoze cyane, mugire umunsi mwiza. Ibigwi Byanjye TV. Ufite ubumenyi cyangwa ibikorwa ushaka gusangiza abandi, watuvugisha kuri nimero ureba kuri screen yawe.